Reka twongere tubaye ikaze rero kuri EM Sports TV aho kubura amakuru yose y'imikino agezweho yaba breaking news yaba exclusive interviews n'ibindi bitandukanye kuri ubu tukaba turi kumwe na Sempoma Felix ni umutoza mpuzamahanga by'umwihariko w'ikipe ya Benediction araza no kutubwira ku mpinduka z'amazina y'ikipe ya Benediction ikipe iri continental itaramara igihe kinini ariko iheruka kwegukana irushanwa mpuzamahanga ryabere mu gihugu cya Senegal to the Senegal ariko tujye kuganira by'umwihariko kuri TUD Rwanda itegerejwe mu kwezi kwa kabiri kuri mwaka ikaze kuri EM Sport TV coach Sempoma murakoze cyane hanyuma coach ni TUD Rwanda igiye gutangira 2020 mu kwezi kwa kabiri n'umwaka utaha uyu munsi ya representation niki kigaragaramo muri TUD Rwanda technico nk'umutekinisiye nk'umutoza niki gishya wabonye mu nyirizina Tour du Rwanda ya 2020 igishya kirimo nuko bigaragara ko ariyo Tour du Rwanda ya mbere tugiye kubona ikomeye cyane kurusha n'imwaka ushize kuko ukurikije etape zirimo ni etape ndende kandi zikomeye twareba amayikipe azazamo nayo arakomeye kuko ekipe z'ibihugu zatoranyijwe harimo Eritrea harimo Ethiopia ni ekipe zifite abakinnyi bazamuka cyane ndetse biragaragara ko Tour du Rwanda iteguwe neza nkurikije amakipe yatumiwe ndetse nkagenda no kuri etape zizaba zirimo hanyuma coach zimwe muri etape zari ziguye umwaka ushize harimo nka etape yari ndende mu mateka ya Tour du Rwanda ku nshuro 11 yari imaze kuba by'umwihariko n'inshuro ya mbere ya kabiri n'igice kimwe etape yari ikomeye niyo kuva mu karere ka Huye abasiganwa berekeza i Rubavu icyo gihe byanarangiye umwambaro w'umuhondo mutakaje ku ruhande rw'u Rwanda cyangwa se n'icyizere kiyoyotse merawe kudusatsinze kuri iyi nshuro muri etape wabonye wenda ziteye gute harimo nka etape ndende ya Rusizi yerekeza i Rubavu harimo etape hano mu mucyo wa Kigali zarangira rebero ikomeye niki twabonye muri etape noneho zihari uyu mwaka ari icyizere zinatanga ku Rwanda etape zihari zirakomeye cyane kuko harimo etape ndende ituruka Rusizi gana Rubavu ni etape itiyoheje ndetse irimo umuhanda turabuze ni umuhanda uzamuka cyane ariko etape irimo ubundi ikomeye cyane ni etape ya izazenguruka mu mujyi wa Kigali ikarangirira i Rebero zazamuka kwa Mutwe inshuro ebyiri tuzamuka umusozi wa Mo Kigali inshuro ebyiri kandi ni umusozi urimo uduce tuzamuka cyane biragaragara yuko rero izi etape zirimo mu by'ukuri ntago twazigereranya na etape y'ubushize na Tour du Rwanda yabaye umwaka washize etape zirimo nubwo kudusi yayitwaye ndetse akashyiramo ikinyuranyo ku banyarwanda ariko uyu mwaka bwo ndakeka ko niyo yagaruka ntabwo navuga ko azashyiramo icyo kinyuranyo kuko azategereza ari umukinnyi ukomeye cyane nawe yategereza kuko etape ya nyuma yo Tour du Rwanda 2020 ni etape ikomeye cyane ndetse navuga yuko aribwo bwa mbere tubonye etape ikomeye kurusha izindi zose Tour du Rwanda zabaye mu by'ukuri rero wihaye gutakaza imbaraga mu bihe bya mbere ari n'igihe utarangiza competition ni ikigaragara rero nuko ibyo aribyo byose etape zigaragaye hakiri kare amayikipe yose agiye kwiga igitabo cya Tour du Rwanda nivuga ngo rero ubwo igaragaye hakiri kare abanyanya ku banyarwanda rero byaje sinabwo ari ku banyarwanda gusa ahubwo yagishyizemo ku maekipe yose yari ahari natwe rero icyo tuzi ni uko ni umukinnyi ukomeye iyo yagaruka ntiyatagaruka ariko hazaza abandi bakomeye tugiye kwitegura ku buryo icyo kinyuranyo cyashyizwemo muri Tour du Rwanda y'umwaka washize kitazajyamo mu mwaka utaha 2020 coach tubwire muri reality nk'umutekinisiye harimo umwe mu mazina ataragaragaye muri uyu mwaka w'imikino muri iyi sezo mwakoresheje cyane abakiri bato ubwo tugiye kuri Team Rwanda itaritwaye neza abantu baravuga bati wenda ni icyiciro cyazamutse noneho kuri uyu mwaka muri iyi sezo ya 2019 bisa naho ari umwaka nibwo wenda hatwawemo amarushanwa akomeye imbere ya Tour du Rwanda ariko nyuma yaho amazina nka Valence Ndayisenga ntabwo bari active yewe n'ubu ngubu ntabwo bari active muri uyu mukino Bonaventure Uwizeyimana wenda hadi nituri bumukomozo ni ari ahari Nsengimana Jean Bosco umwe mu bavenkeri ba Tour du Rwanda ntahari coach hari icyizere abanyarwanda bagira cy'uko uyu mwaka hari icyo aba basore bakiri bato barimo bamugisha Moise na ba Didier bakora mu by'ukuri politiki ya y'umukino w'amagare mu Rwanda yatangiye kugikoresha abakinnyi bakiri bato yego n'abakuru ntabwo tubashyira kure ntabwo tubashyira ku ruhande kuko
baba bazi byinshi cyane ndetse baradufasha ariko nubundi nabo bakinnyi batarimo twavuze haruguru harimo Valence harimo Bonaventi abo ngabo nubundi nushize barakinnye bari barimo kandi bitwaye neza ariko nyuma yaho gato ntago babonetse nubwo ngo hari competition nyinshi twakinnye batarimo twakinnye Burkina Faso ntibari barimo ndetse no muri Senegal twakinnye naho ntibari barimo abana barimo bitwaye neza bango abana barimo bero bitwaye neza reka dutegereze n'ubundi no muri turu di Rwanda abazaba bashoboye kuyitabira nabo bashobora kwitwara neza kuko nabariya tubatangirana nabo ndibuka dutangira na Valence yaraje aje mu mukino itatsinda ama etape muri turu di Rwanda nduvuga ngo rero reka nabandi tugiye gutangira nabo turebe uko bitwara tubaha amahirwe nabo bagira icyo bakora kuko umukinnyi ukiri muto agira icyo akora umukinnyi ukuze agira icyo akora ehe umukinnyi ukuze bafite experience nyinshi cyane umutegaho umusaruro mwinshi cyane kushaho ndukiri muto ariko iyo ugize amahirwe umukino ukiri muto kwa muteguye neza nawe hari igihe azana impinduka mu mukino ndetse akaba yanatungurana uko Valence yatunguranye rero niko na Mugisha Moise ashobora gutungurana niko na Didier Munyaneza cyangwa nzafashwa nayo ashobora gutungurana nzafashwa nayo agiye muri Turu di Congo ageze yaratungurana arayitwara ariko niyo bagirwa yuko ubushize twagiye muri Turu di Congo nitwayitwara dufite yo Muhadi Janvier dufite yo Bosco Nsengimana ariko dufite yo Patrick ariko twajyanye abakinnyi bakiri bato ndetse bari kumwe n'abakuru babo babafasha gutwara Turu di Congo ndubango rero dushobora kugira ikintu kigaragara nk'igitunguranye kuri abakinnyi bakiri bato reka tubaha amahirwe turebe ko aricyo bizatanga ariko n'ubundi tugarutse ku mukino wa Turu di Rwanda umwaka 2022 imwe ekipe nasionale ntago ari njyewe wari nyabakinnyi ariko ndi by'abakinnyi dufite n'ubundi dufitemo abakinnyi babenyereye dufitemo abakinnyi bakomeye Areruya Joseph arahari arakomeye ikipe y'itaje ashobora kuza gukina muri ekipe nasionale hari Mugisha Moise Mugisha Samuel aramenyereye ikipe y'itaje ashobora kuza gukina muri ekipe nasionale mvuga ngo muri Turu di Rwanda 2022 ntabwo hazaba harimo abana gusa hazaba harimo n'abamenyereye hanyuma coach reka duhite rero tujya ku ikipe yawe uri na fondateri wayo ya Benediction izina ryahindutse Benediction Excellence byavuyeho ubwo uratubwira izina rishya impamvu ni izihe hanyuma uranatubwira icyo mujyanye muri Turu di Rwanda 2022 nk'ikipe irimo nka club ikipe irimo ni 2022 ntabwo haragera ubu turi mu kwa 11 ekipe yacu cyari Benediction XR Energy kuko tugifite abasponsor twakisenyanye amasezerano azarangira n'ubundi muri 2019 ariko mu kwezi kwa 12 harimo Inyange harimo Rhinos harimo abaterankunga nka benshi cyane kandi tunashimira kuko baradufashije cyane twitwara neza haba muri Rwanda Cycling Cup haba no mu marushanwa yo hanze ubundi muterankunga rero ntabwo namuvugaho cyane yego ni ekipe zaba yitwa Benediction Ignite ni izina rishya iryo nyiro nzarisobanura tujiste muri igihe cyageze kuko ubwo nabangiye kuvanga nabangiye gukora akazi kayo kandi tutarageza igihe akazi kazatangirira hanyuma wenda mu mikinire ugiye gutegura gute n'abasore bamwe na bamwe usanga baba banagikomanga imiryango kuri Team Rwanda hari bomba umwe umwesho kujya muri Team Rwanda cyane ko ni club nyine iba mu Rwanda igomba no guhereza igihugu ariko se ku ikipe muri rusange urumva uyu mwaka nk'ikipe ishobora kuba nanone mu kugaragaza urwego rwawe mwatwaye irushanwa rya kabiri n'ibice bibiri ishobora gutanga amanota nka Tour de Senegal uyu mwaka ni n'ikipe kuri ranking yaje mu makipe meza atanu muri uyu mwaka Tour di Rwanda nanone uyu mwaka utamurayishakamo amanota technical mu muzamuhagaze gute Tour di Rwanda 2022 dushaka kuba duhagaze neza kuko ubu ngubu ndetse twageze ku mwanya wa gatatu ubu turi ikipe ya gatatu mu rwego rwa Afurika Continental Team Turu di Rwanda y'ubutaha rero tuzashyiramo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo turebe ko ariko twakwigaragaza kuko uko ugaragaye niko n'abagufasha biyongera ubu twatwaye Turu di Senegal dutwaye Turu di Rwanda byo byaba ari akarusho twagira imbaraga nyinshi cyane muri 2022 ndumva rero Turu di Rwanda tuzayiserukamo neza n'abakinnyi beza ubu tugiye gutangira kubategura yego twaratangiye ko tumaze nazira competition dukora nizo gutegura n'ubundi Turu di Rwanda ariko tugiye gushyiraho umurego kugira ngo dutegure neza Turu di Rwanda turekore icyo twakoramo kigaragara
by'ukuri twabizeza yuko tuzagerageza kugira icyo dukora kandi kigaragara muri Turu di Rwanda 2020. Ibyo twagezeho uyu mwaka wa 2019 ni byiza cyane kuko tusubiye inyuma tukajya muri Rwanda Cycling Cup, competition nyinshi twarazitsinze, hariyo Yves yatsinze, hakaba iyo Patrick yatsinze, hakaza indi Renus yatsinze, ni ukuvuga ngo tumaze gutsinda nyinshi cyane, hakaba iyo Didier nawe yatsinze, y'i Rubavu yarayitsinze, ndetse twajya muri competition international twatsinze Tour du Congo, twazanye mayo jaune ya muri Tour du Congo, igikurikiyeho twatwaye na la Tour du Senegal, nayo twarayitwaye. Urumva ko rero ni igikorwa twakoze kigaragara, twadushimira abaterankunga bose badufashije, harimo Excel Energy, tudushimira Inyange, kuko ibyo byose twabigezeho ku bufatanye n'abaterankunga bacu. Ni Tour du Rwanda rero 2020, ni umutoza Felix Sempoma tubwiye byinshi ku myiteguro y'iyi Tour du Rwanda. Ubwo natwe icyo twakora ni ugutegereza izaba iryoheye ijisho, irimo izi etape zikomeye nk'uko abivuze, etape zizaba zigoye cyane nk'uko agiye abigaruka, harimo etape hano mu mujyi wa Kigali ubwo twarakirira n'abanyakigali kuzayikurikira muri rusange. Kugira ngo rero ukurikire amakuru yose ni ugukurikira EM Sports TV hano kuri YouTube, inkuru zose zikakugeraho 5/5. Nta kindi usabwa, kora subscribe, kanda ako kantu ko hasi k'umutuku, ugakandiho, hanyuma nurangiza urabona akazogera kari ku ruhande, nakugakandiho kugira ngo amakuru ajya gusanga iwawe, arimo yaba cycling, umupira w'amaguru, match highlights, uko match zagenze, byose hano kuri EM Sports TV. Yandi mugenzi Fosse, shimira cyane Eric kuri kamera.